A little girl just died in Yemen from hunger. Inyigisho Governor David Bestre, umuyobozi mukuru w'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa, yatanze muri aya masengesho zisa n'izongeye gutanga impuruza ku batuye isi ifite ubukungu bubarirwa muri tiriyaridi z'amadolari ya Amerika, amafaranga atabarika mu manyarwanda. Nyamara abantu babarirwa muri miliyari batarya ngo bahage cyangwa bakanabibura burundu, kugeza naho buri masogonda atanu umuntu umwe apfa yishwe n'inzara ku isi. Bwana David Bessire uyobora ishami ry'umuryango w'abibumbye rigaburira abantu miliyoni 90 ku isi bashonje ku munsi, aribaza impamvu ibyo biba, niba koko umuntu akunda umuturanyi we nk'uko ijambo ry'Imana ribisaba. A little boy just died in South Sudan from hunger. Agahungu gato karapfuye muri Sudani y'Epfo kubera inzara. Buri masogonda atanu hari tiriyaridi 360 z'amadolari ya Amerika z'ubutungo ku isi uyu munsi. Why should any child, any human being on earth die? Ese kubera iki umwana runaka, ikiremwa muntu runaka ku isi yapfa yishwe n'inzara? Niba mu by'ukuri dukunda abaturanyi bacu, Yesu yaravuze ngo igihe nari nshonje ntiwangaburiye, igihe nari nyotewe ntiwampaye icyo kunywa. Bamwe mu bitabiriye aya masengesho ngarukamwaka yo gusabira igihugu ategurwa n'ihuriro ry'amasengesho mu bayobozi bakuru b'igihugu, Rwanda Leaders Fellowship, by'umwihariko abanyamadini bemera ko bagomba kugira uruhare mu kurwanya inzara n'amapfa bikomeje kwiyongera mu baturage barimo nabo bahagarara imbere babigisha ijambo ry'Imana. Reverend Julie Kandema ni umuvugizi wungirije w'itorero Presbyteriyene mu Rwanda, naho Reverend Antoine Rutayisire akaba mu itorero Angilikani. Bakunze cyane buriya butumwa kuko hari icyo babwibukije abayobozi ndetse n'abakirisitu muri rusange, ko tugomba kugira uruhare, nitwe tugomba kubikora. Hari ijambo ry'Imana, Yesu Kristo yaragiye guhaza abigishwa, guhaza abantu 5,000 mujya murimenya iryo somo, maze abigishwa bagira ubwoba ngo abantu ni benshi cyane. Yesu uzi ukuntu yababwiye, arababwiye ati mube ari mwe mubikora, mubegeranye hanyuma mube ari mwe mubikora, mubahaze. Nk'uko umwigisha yabivugaga, ikizagaragaza ko turi abakristo, Yesu yaravuze ngo nari nshonje ntimwangaburira, nari nambaye ubusa ntimwanyambika, nari ndi mu nzu y'imbohe ntimwansura, nari ndwaye ntimwanyitaho. Hanyuma urebye izo n'inshingano yadusigiye, kuko wongera ngo umwigisha yibanze cyane ku kintu cyo gukundana, kandi ntabwo wakunda abantu utabitaho. Madamu wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame ashingiye ku mibare itari mito y'abafite ibibazo byo kubura ibyo kurya ku isi, yibajije hava ibisobanuro by'impamvu abantu babarirwa muri miliyari bafite ibibazo by'ibura ry'ibiribwa, nyamara Yesu cyangwa Yesu ahamagarira abantu kugaburira buri wese. About 2 billion people in the world experience moderate. Miliyari hafi ebyiri z'abantu ku isi bafite ibibazo byoroheje n'ibikomeye byo kutihaza mu biribwa, kutagira uburyo buhoraho bwo kubona ibiribwa bihagije. Kuri abo bantu bibashyira mu kaga ko kwibasirwa n'imirire mibi. Muri Bibiliya Yesu aduhamagarira kugaburira buri wese. None twasobanura dute impamvu tukibona icyo kinyuranyo gikabije? Disparities. Madamu Jeannette Kagame kandi yibajije impamvu bishoboka ko mu kinyejana cya 2021 isi yaba igifite abana babarirwa muri miliyoni 149 bari munsi y'imyaka 5 bagwingiye. Umubare wabugarijwe n'inzara ku isi nawo ukaba udatirimuka, kuko kuva mu myaka 3 ishize kugeza magingaya abarenga miliyoni 820 bugarijwe n'inzara. Amasengesho yo gusaba igihugu kuri iyi nshuro yanitabiriwe n'abashyitsi baturutse mu bihugu bigera ku 9. Tito Dusabirema, Flash TV.